Ibihe TV Show. Haleluya! Zamu ikiganza cy'iburyo n'unezerewe. Haleluya, amena. Ndagira ngo muzane uriya mukeka murambike aha ngaha. Noneho ubu nta wundi muhango uzabaho wo kwakira uyu mwana, ahubwo tuzaza tumushakire seritifika. Noneho turasaba umudiyakoni mukuru n'umudiyakoni mukuru kazi mukuru baba bo ku Kagugu na hano ibatsinda, muraza hano kugira ngo dukore umurunga. Ndahereza mikoro Garasiyani asengere uyu mwana twese dupfukamye ahangaha. Muzane umukeka ahangaha. Haleluya! Mbega ibitangaza! Ubu rero umuntu wari ushaka kujya mu bapfumu agiye gushaka y'umwana ntahita abihagarika, ahite yizera isezerano ry'Imana yuko uyu munsi ashobora gutaha agasama. Imana ni nziza. Ye, igihe tugiye gupfukama dusenga, ndagira ngo mwebwe ntabwo muri bupfukame, ahubwo murahe Imana icyubahiro aho muri. Uyu mwana ageze mu biganza by'abakuru b'itorero, tugiye kumuramburiraho ibiganza kugira ngo akurire mu biganza bya Yesu. Garasiye, nawe urajya hagati, maze abandi tuzenguruke kugira ngo dusenge. Mwebwe murahera Imana icyubahiro aho muri. Twese duce bugufi dusenge. Uwiteka Mana yacu, Umuremyi wacu, Data wa twese uri mu ijuru, abana bawe uyu mwanya turagushimira kuri Imana yacu. Uri Imana idukunda, ubitugaragariza uko bwije uko bugenda. Uri Imana itwumva, kuko ibyo dukorera bigaragaza ko wumva kuganya kwacu. Mana dukunda, wavuze ko ntawakumenye uzakorwa n'isoni, ntawe ukwambaza uzakorwa n'isoni. Tugushimira ibyo wakoreye uno mubyeyi, tukweretse uyu mwana agushimira, amweretse iteraniro kuko ari wowe wamukesha. Ubu ni ubuhamya, natwe turakwizeye gusa. Mana yacu, uyu muryango twongeye kuwukorera, twongeye kuwukuragiza ngo ukomeze uwuture, ngo ukomeze uwuyobore, ukomeze uwigishe. Uretse kunezerwa muri ino si, no mu ijuru tuzabana iteka rwose. Uyu mwana, Mwami, ni wowe wamuhaye uno muryango, ni wowe umuduhaye iby'itorero, turamugushimiye kandi turamukweretse ngo ukomeze umwirerere, ukomeze umurindire muri ino si. Irimo imigambi myinshi y'umubi, ariko uri Imana inesha byose. Ukomeze umurinde, umurindane n'umuryango, kandi umurindire kuzaguhesha icyubahiro, umurindire kuzakubona no kubana nawe iteka ryose. Dupfukamye nk'abakuru b'itorero, ariko turi kumwe n'itorero ryose. Tuzaniye amashimwe kandi tuzanye ukugusaba ngo ukomeze wumve abagutakambira bose. Hari benshi bagize ikibazo cy'iki uyu mubyeyi yavugaga, ndetse n'uyu munsi hari abakigifite. Data, dufatanije nabo kugutabaza ngo wumve kumenya kwabo, kandi umunezero wo kugira urubyaro, Data, nabo ubahe kuwusobanura. Dusabye nk'abana b'abantu, ariko wumva uri Imana, urobanura ibikwiye biguhesha icyubahiro, bitatujyana kure yawe, bidutegurira kuzakubona no kubana nawe iteka ryose, maze ubiduhere ko dukunda nk'Imana yacu, mu izina rya Yesu Umukunzi wacu. Amen. Uwiteka ahabwe icyubahiro.